Yeee. Yeah. Kwirwa mu rugo biraremera neza neza, umunsi ukaba muremure. Gusa ntego noneho umunsi wabona amasaha nagenda. Hano hari icyota cyo kiragenda kikaba icyorezo, ukajyana rwa ruganda rubariza mu gifu. Nakakaye rutambi, wagira ngo neza neza bancometse niba ndi parupaswe. Ibi birarenze ukwemera. Amatasi y'amata reka da, byose ni akantu. Yangira abashuti, ariko habe n'uwambwira muri ibi bihe biba bigoye nk'ibi zuba ryamereye nabi. Inzara yivanga n'inyota neza neza ikakujakata ukabura amahoro. Turashize none. Nicaye byanze. Yangira inshuti ariko Rwagasana ni umuntu w'umugabo, mba ndoga rwa macumu rwese bahise twataramye imfura mu Rwanda, aranyibutsa wasanga se hari agahiye. Yego Rwagasana. Karame karamenya kugira Imana n'amafaranga n'umugore mwiza rwose nk'ufite, burya Imana yarakwihereye, ariko jya w'inyota imereye nabi. Nabimenye ubu icyaka tugiye kucyica, nahemerewe nabi. Ubundi hari imfizi hakaba icyo kunywa, aho niho mbarizwa. Ahubwo babapangayi ubwo baragowe, dore ko n'itariki ndebyeho nsanga yageze, dore ni 30. Aha! Ubu reka nze ncapurije noneho nanjye ubu ndahasesekaye. Kunyota se ko ari ukunywa nka benzine. Ubu karengetse karyoshye nk'amakara amadoka rwa macuma, ariko abakristu nibo bababwiye ko kunywa inzoga ari icyaha. Buriya bageze mu ijuru bagasanga katabaye bazakanywa. Aha! Amaye nkamba winindira naje. Ubu noneho ubwo umuvandimwe amamagaye, yego nta n'igikoroto mpagaze. Wambwa. Safurisha y'ibiro 2 by'umugore by'umucerera. Ako si umugore yahindutse jetiro, wagira ngo ni inkuba kubita yicecekeye, aho yamize umwuka. Ahubwo aba bapangaye harimo n'ucishijemo amezi 2, uwo nguwo waragatowe. Kubera ko iki cyaka ntabwo nakirirwa ngo nyirarire, reka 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 reka, sinakikorera ngo nanagishobora. Tariki ni gute igera sinabimenya, ahubwo nari narindagiye cyokoze ubu ingata yaguye. Ugize ngo? Aho bahereye abavuna muheto banzengereza, dore ni 30 barengejeho 2. Think say they white. Hagarara, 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 hagarara sha! Hey, hey, hey. Yewe wancitse iminsi myinshi, uyu munsi none ubusirizo wawe nturibona, nturibona. Ndabona ibiki? Nizere ko uri bubone uri kumpa amafaranga yanjye y'inzu. No kurya sinkirya rwose pe, ni ukuri kw'Imana, sinava ngo nkubeshye, simeruka no guhaha. Ntuheruka no guhaha sha, noneho wari ugiye kumena ibishingwe. Sawa basi reka nkubwire, ndabizi ubukene bubaho, n'ubusanzwe wajya kunyishyura neza. Wajya kunyishyura, ariko ibihe byakaze na makeya waba ufite yame twumvikane, erega n'ejo wayama cyangwa ejo bundi muvande. None sinzi uko zitabora kandi kuhaba, gerageza nawe wisakasake. Bose noneho ibyo ngibyo ndumva dutangiye kubigendanamo neza rwose, ntago ibiceri byo ntago nabikuburiramo hano rwose nka 2000. Harya 2000 ni angahe? Si 2, 1, 2, 3. Ahubwo ni nawe mupangayi mwiza nigeze ngira, buriya nari mbizi ko uri inyangamugayo. Burya abagabo batoya bananutse nka za Kirida mujye mububaha, kubera yuko bazigama ibintu byose. Izo 2000 zinkarake. Akira akira. Izi se ni 2000? Ni naya niyo mfite. Ariko uri igihwi nini? Ahubwo navuga ngo bajye babubaha, bajye babasuzugura nk'amabyi yo ku gasozi. None se reka nkwibarize, izi ni 2000? Nose boss, ataba 2000 urabona arangaye? Gusa ubu noneho umbonyemo injiji ku buryo ufata dix ukayita 2000? Ahubwo igifaransa cyawe nicyo muri 73. Cyokoze uri injiji, sinakurenganya, ukaba injijuke mu kuba mu mazu y'abantu utanateganyiriza kwishyura sha. Icyo gifu cyawe cyakurutse wagira ngo ni igifu cy'inka. Ariko witonde, kwasa amakubi ni ukurira. Reka mpfe kutugukiza natwo za ndaya zitatugucuza zana, ariko urare kwa nyoko. Ngo ndara kwa mama? Ubu se 2000 ngo uhaye ni makeya? Ataba make, sinzi ubuntu yishyura 2000. Ariko buriya twe twari turi no mu bintu bijyanye namwe se mucumbitse hano. Ndabizi inzu mwayihawe na madamu. Abagore muramenyana mukanakundana, muzi aho mwahuriye. Iyi ariko twari tubagendereye. Ako nta nubwo tuziranye, twanamenyana. Izihe mpamvu? Tumenyanye gute? Erega nta n'impamvu wa mugani wawe, ariko nanone impamvu ntizabura. Ubu ariko uri umumoda. Ubundi twari mu bintu bijyanye no kwishyuza inzu, urabizi n'ukwezi kwarangiye, ariko ibyo twanabyirengagiza kubera ko icyaka nari mfite, ndabona irari mfite ryo rirenze iki cyaka. Ahubwo witwa nde tunamenyane mbese muri bande? Ahubwo se ugira ngo biranarenze, turi abantu. Babiloni zishye! Kristo w'i Nazareti, Babiloni zishye! Uwiteka ahubwo arakoze we wakunzaniye hano nk'umupangayi. Ubu nakabaye naramaze iminsi myinshi nkutegereje mu birunga. Ugize ngo Nyine nkutegereje ngo nzakubakire itaje nko mu birunga. Ahubwo babarira, umbwize ukuri, iyi nzu wayishyuraga angahe? Kugira ngo se biranarenze, ni 30 000. Wa mukobwa we, nagenze no mu buryo baguhayemo inzu, ni uburyo bunyuranyije n'amategeko. Nkurikije uburyo ngukunda, 30 000 ubwo bashingiye iyi nzu ko wagira ni igikoni, ko mbizi uretse agasima karimo imbere. Gendeye ku nkweto nziza wambaye, nkuyeho 5000. Buriya ibi biciro agiye kubigabanya we, amasezerano murayasesa. Ntabwo abagore bakodesha abandi, niyo mpamvu banaguhetse. Noneho nkurikije hari uburyo umuntu yambara n'ibiciro bikagabanyuka, nkuyeho ibindi 10,000 kubera ko iyo Mbana n'ibiraya hano. None Nyagasani Kristo w'i Nazareti, Babiloni zishyuye, Uwiteka icyangugu yarahatwitse uyu munsi n'aha hasi nyowe. Nkurikije amaso yawe meza, nkuyeho ibindi 8000. Azi gukura ahangaha. 24. Ubwo hasigaye angahe? 6000 byonyine. Nanabonye ufite inyinya unaseka neza, umucyo ugataha mu mutima wanjye, umwijima n'ibihaha n'impyiko bigahena. Ahubwo nkuyeho ibindi 4000. Ubwo hasigaye angahe? Hasigaye 2000. Uretse waretse tukabihwanyirizamo n'ubundi. Oya, uretse hari uburyo nawe umuntu ariko nanagabanyije rwose, reka twumve. Ahubwo nkuyeho ibindi 4000. Wakigoryi wewe, toka. Ubwo ndakongera 2000. Buriya nta nubwo ari ngombwa ko inzu wajya uyishyura, ahubwo uzane n'ibipapuro dusinye ndanayiguha. Turashize none. Akira n'ibi 2000. Ariko nanone agacupa kabona nawe menya nawe urakaze. Nakubonye. Oya, wenda ntukajya unyishyura, ariko nawe byibura aho uvuka. Yeee! Ubu ngubu reka nkubwire, abapangayi, hari abandi bapangayi nkawe uzi, bose ubazane. It was at this moment he knew. Hari umuntu uhinze ukumva n'uruganda warwo. Mbana n'ibiraya hano bikora ibibi. Mu binahara. Turahaba nyine n'ikimenyimenyi, tuba mu nzu zawe. Urashekeje pe, utumye nseka. Ushobora kugabanya kunshinyika imbere nkigendera? Ubundi bigabo by'uyu minsi mwabaye muti. Ubu mbese mbonye imboga mu menyo, umfatiranye n'ira runeye, ibiciro ndagabanyije nkubise hasi, utangiye kumbonamo nk'ikiwerewere. Twabaye dute? Ubwo wabonye ngo utakagiza ibiciro, ndahanura nkubita hasi, ahubwo nyishyura amafaranga y'inzu, kubera yuko ngo harya ngo uba muri iyi nzu. Iyi nzu yanjye se yahindutse ibirunga ryayo? Ayowe, nta bitera bikwiye kuba muri iyi nzu. Wa kigabo we, nimba numvishe neza, ninde utinyutse kuri iki gitero? Ubu uratinyutse unyita ikigabo sha! Byibuze si unyita umugabo. Ariko hano nabonye wagira hateraniye abagabo babiri, ko nabonye nawe wagira ngo uri ndimbati. Ahubwo nawe nabonye uteye nk'abagabo, kubera ko wagira wakiniye za Arsenal muri 2000 sha. Nawe witonde, kuko uri nk'ikigabo cyangwa uvuka mu birunga no mu bigogwe, warahatereye, wakoze ikosa. Ngewe nkwisabiye amafaranga, nta kindi nkwaka. Amafaranga niyo ushaka? Yego. Ndayaguha, ariko urayikuzamo. Sha, uruzuruga bawubona urwego rwo muri Afganisitani.